Yesu ashimwe bene data abakunzi b'ikiganiro cyacu hanurira umunsi wawe. Uyu munsi turahagarara muri Yesaya 43 umurongo wa 18. Haravuga ngo ibya kera ntimubyibuke kandi ibyashize mwe kubyitaho. Ku murongo wa 19 ngo dore ngiye gukora ikintu gishya, ubwo kigiye kwaduka ntimuzakimenya. Nza aharura inzira mu butayu, ntembesha imigezi mu kidaturwa. Amen. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe, Uwiteka atwibagiza ibyacu hashize byadushegeshe, byatunyeganyije, byadukubise hasi, ahubwo arakora igitangaza gishya kandi cyadutse mu izina rya Yesu. Wa munsi urumunsi udasanzwe, Uwiteka azinze amadosiye ibishaje ubuzima bwanjye. Uwiteka azinze dosiye zibidafite umumaro ku buzima bwanjye. Uwiteka yibutse ibyankomerekeje, yibutse ibyantsinze, yibutse ibyanyeganyije, yibutse ibyangwanyije ngatsindwa. Byose arabibohaboshye, abizingiye ahantu hamwe, abizingiye mu cyubahiro cye, abikuye mu buzima bwanjye. Ibya kera biribagiranye, ibyahashize hanjye, Uwiteka binkuyeho mu izina rya Yesu. Wa munsi we urumunsi udasanzwe, wa Uwiteka ntandukanyije n'ibishaje. Haleluya. Wa munsi urumunsi udasanzwe, Yesaya 43 umurongo wa 18, yo abantandukanyije n'ibishaje, uwo nta wundi ni Uwiteka Imana yanjye. Uyu munsi saha ku yindi ndagenda ntandukana n'ibishaje, ndagenda ntandukana n'ibyari binziritse, binzirikiye mu gahinda kejo hashize, binzirikiye mu gukomereka kwejo hashize, binzirikiye mu gisuzuguro kejo hashize. Uwiteka arantabaye, ankuyeho ibishaje, abizingiye mu cyubahiro cye, abinkuyeho. Murongo wa 19, dore Uwiteka aremye ikintu gishya kiradutse. Wa munsi we uru munsi Uwiteka andemeye ubuhamya butamenyerewe, bwadutse butunguranye, buratungura umutima wanjye, buratungura umutima w'inshuti zanjye. Ubwo buhamya buratungura abagore bari baravuze ko ntazagira ikiza mbona. Uyu munsi Uwiteka andemeye ikintu gishya kiradutse. Buhamya buradutse ku mazina yanjye, buhamya buradutse mu rugo rwanjye, buhamya buradutse mu mibereho yanjye, buhamya buradutse mu gusenga kwanjye, buhamya buradutse ku muntu uzamenya izina ryanjye wese azamenya ko uyu munsi Uwiteka yanteturiye, akankorera ikintu gishya cyadutse, kivugira, gikomeye, gihindisha umucitse kuzimo, kigatera abankunda kuvuza impundu. Uwiteka andemeye ikintu gishya kuri uyu munsi mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen.